Tukaba twarugezemo amahoro. Ushimwe kuko watuzukije twese bazima. Ni benshi Imana baza babipanga, ukaba waturinze Mwami. Ariko ntibibe. Turaguhamagaye. Ariko kuba twageze muri uru rugo rw'uyu Tukweretse muvandimwe, umugaragu wawe Mana wohereje muri uru rugo turabigushimiye rwacu, Mwana, Mwami. turabigushimiye. Ubwo none Aho ukuye kino giheko? Mzee, Simbaye. Iki giheko cyari mu ntebe. Simba- tubibone ntitwaza dusenga Jewe nawe. yanasengeye. Usubire kuvuga, ceceka. Yanasengeye numva ndorohewe. Ceceka. Numva Tiwakize. ndorohewe. Vuga aho wakuye kino giheko. Cyari kiri muri Yesu. Vuga vuba cyane giheko. Ibintu bitaraba bibi. Kino giheko wagikuye. Mwana w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge, kuko turi mahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Kanyamukwe ngo w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge, kuko turi mahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Kanyamukwe ngo w'Imurenge, utwigisha iby'Imurenge, kuko turi mahanga, hato tutibagirwa iby'Imurenge. Ububububububu. Oh, no, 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 no. Ah, yeah. Wakoze kuza kimo, wakoze kuza. Tusigaye tugira ibibazo by'uburwayi muno muri ino nzu, nta uri mu kumenya, ugasanga umuntu akaribwa umubiri wose. None ni ukuri wakoze kuza kugira ngo nanifuje kuba nk'udusengera, tukaba nk'abasenga nkangahe, umuntu akumva ko basi yokoroherwa. Mwakoze kudutumira. Turashima kuba twageze hano amahoro. Burya wampamagaye twebwe tuba dufite za gahunda nyinshi. Hari undi mumama wampamagaye utuye iriya epfo. Ibaze kubabonaga biba bigoye. Ndavuga ati nce gano mu rugo iwawe kugira ngo mbone gakumanukaga kuko gano ni mu nzira. Ariko turakora gahunda nkazingahe ko numva ikirere keracyafungutse. Ducisha akaririmbo gatoya kavuga ngo Yesu namenye yandutiye byose, unamuhaye umutima wanje nawe yarampagiye. Cyane ni ukuri. Dusenge akanya gatoya, ngira nitumara ngende tuje gutabara n'uwo wundi. Ngahe urakazi cyangwa ngatere? Ngatere nta kibazo. Uwo Yesu namenye yandutiye byose, namuhaye umutima wanje nawe yarampagije. Ntabwo zantera ubwoba, yambereye ubuhungiro uko bizamera kose. L'arbre de vie, Ntiyanganisha. Oh, Yesu namenye yandutiye byose, namuhaye umutima wanje Soketi multiple. yarampagije. Ay. Ntabwo zantera ubwoba, yambereye ubuhungiro uko bizamera kose, azanihanganisha. Amen. Haleluya. Tugiye gukora gahunda kuko twabihawe, dutangizanye n'amasengesho y'akanya gatoya, dusenge, nitumara tuze gukora gahunda nyayo. Ash. Bone kugenda ko ndabona ibintu biri muno, ko ndabona kuko hari ukuntu abana bawe barimo kuva ku ishuri bagwaye, Nuko. barimo kuva bafite ibibazo. Nuko biri mu kugenda, umwana akamaze yagize umuriro, Umuriro, agakorora, agashushirwa. kandi ubu nyine hari izuba. Hano iri hejuru. Hano hari ibintu. Oya, ni ukuri dutabare, Hari duhamagarire ibintu. dutabare. Turasenga dukore gahunda. Ngaho dutangire dusenge, duhumirize kugira ngo tumenye gahunda Ash. ikorwa. Yesu, turagushimiye. Mana nkuru. Mana yo mu ijuru, Himbazwe. turagushimiye kuba twageze muri uru rugo, Mana yacu. tukaba twarugezemo amahoro. Ushimwe kuko watuzukije twese bazima. Ni benshi Imana baza babipanga, Ukaba waturinze Mwami. ariko ntibibe. Turaguhamagaye. Ariko kuba twageze muri uru rugo rw'uyu Tukweretse muvandimwe, umugaragu wawe Mana wohereje muri uru rugo turabigushimiye rwacu, Mwana, Mwami. turabigushimiye. Hari Mana, gahunda nyinshi tugiye turagushimiye gukora, kuko Mwami Imana yacu kuko utwoherereje zakozwe. abamarayika bawe, Imyuka mibi, Mana. imyuka mibi itsindwe, Ukaba wabayoboye, Satani Mana, atsindwe. neza, Oh. bakaza bagahoruka hano mu rugo rwacu ari amahoro, Mwami, Mana. kuba watugejeje hano amahoro, tukaba tuje gukiza Umuheze uyu imbaraga muntu wari zo warafatiriwe kugira ngo n'ibintu Mwami Imana byinshi. yacu abashe kugira ngo yirukane imibabaro Socket mibi ya multiple, Satani, YouTube cash Mwami and Imana bank screen yacu. protect. Umubwire neza, umubwire neza, mwami Imana yacu, muheze imbaraga. Tugirire neza, tugirire Mwami neza Imana hano. yacu, muheze Ubane gukomera, natwe muri Mwami aka Imana kanya. yacu. Turakwiyeretse mwami, ubane natwe, ubane n'umugaragu tugirire neza. wawe, umugirire neza kugira ngo umuheze imbaraga zo kugira ngo abashe gukora icyamuzanye, kandi nawe uri mu ijuru Mana ubashe kudukiza. Kweli. Amen. Urakoze cyane, twiyegereje na muzehe. Muzehe, kaze. Yego, yego. Mukazana wawe yampamagaye. Aho yaje. Nari ndyamye. Yampamagaye yambwira ko tugomba kugera hano, ariko nyine n'ubundi nari mfite kuzahagera kuko hari gahunda twari dufite yaha, hari n'undi twari dufitanye ariko ntiyabonetse, biba ngombwa ko nza jenyine. Zanshimishije kuba nawe ugeze ahangaha. Hari gahunda mpanumva, hari izo tugomba gusengera. Umukozi w'Imana. Iyo abana bagiye ku ishuri baza bafite utugwara, inkorora, kuko nari mu bwenti wari uhari, bafite utubazo twinshi. Musanze yabinganirije. None hari ikintu mbambona muno bateze, baguteze wowe. Baguteze, hari ikintu kirimo. Ntugire ubwoba, uraruhutse, urakira, urakira, urakira uyu munsi. Ibaze nuko uko se niki kandi niki bahabamo? Oya ye, sinzi icyo bari mu kukuziza, ahubwo ngo umugongo uri mu kukujya, ukagwara imisonga. Narapfuye. Hari ibibazo byinshi, hari ibibazo byinshi, ariko kuba nagezemo biramabishira byose. Imana ishimwe. Urakira, urakira. Imana ishimwe yakuzanye kimono we. Urakira. Uwo Yesu namenye yandutiye byose, namuhaye umutima wanje, nawe yarampagije, ntabyago byantera ubwoba, yambereye ubuhungiro, uko bizamera kose azaniyanganisha. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Noneho gahunda dukora, turashiraho isengesho rimwe, ariko banza ugenda uzana hano imbugita. Imbugita, hari ikintu mpano uvana, hari ikintu mpano muri iyi nzu. Oh, ntabyago byantera ubwoba. Wogira ngo wari uzi ko kirimo. Ayo ntiya ari kure, yari hafi. Hari ikintu mpano, uyu musego uyu. Boko. Uyu nguyu nicyo ni ukuvuga ko cyamuzamuzana ni nka kamera, harimo ibintu bitangaje, harimo ibintu bitangaje. Ugiye kucica se? Umu iba nyigiriza yo. Oya, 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 ntugire Oya, oya, ikibazo. oya, oya, oya. Reka, reka. Oya, oya. Ugiye kucica. Oya, reka turebe. Uyu nguyu harimo ipepo. Oh, ndabyago, gumuririmbe, gumuririmbe, zatera ubwoba. Yambereye ubuhungiro, uko bizamera kose azanihanganisha. Ubu hari benshi batiratana. Ash, mu izina rya Yesu, abazimu bashe koma satani. Wabonye ibi ngibi yo Iwe. no, Mu izina n'amafaranga rya Yesu. Biba ngukoraho. Oya, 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 oya. Ntugire Mu izina rya ikibazo. Yesu. Ntugire ikibazo, byatsinzwe. Ni umuhungu Byatsinzwe. arabiri. Umuhungu, oya ye, ntugire ikibazo, wakize wewe. Oya, wakize. Oya. Kuba gusa nakandagiye hano, wa mugore warugwaye, ahubwo ngira ngo iyo ndirimbo niwe watumye bayiririmba. Bari bagukoze warakira. Baritima yagusanze. Umukozi arabona. Ni nkaho harimo ibintu byinshi Ibaze bihebuje, nanje mwami ubwo nkubonye nizeye biremera. Hey, socket multiple charger. Erega sinakurekura. Sinakurekura, mzee. Mwigirize yabidushira. Erega sinakurekura. Namenye Turagowe. kuri se w'imigisha, Imana y'imuri ibihe, erega sinokurekura. Inyamukuru Imana ati wowe turekura ego. Wabonye ibi ngibi? Ayiwe, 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 koma satani mu izina rya Ibi ngibi nibyo Yesu. byazanaga Abazimu ikibazo. bashe. Wabonye? Koma satani. Wabonye? Kimono we. Yo he. Ibi bintu byarimo Dore. muri ino nzu. Dore. Iri si iteke yewe mwana. Ash. Dore. Iri si iteke. Ayiwe. Muzitonde. Kimono we, turebe mu izina rya Yesu, ndaguha amafaranga angana gute ukuriyemo ibi? Oya ye, amafaranga byo nyine turaza kumvikana, tugire Ayiwe ikibazo. we. Ariko wabonye? Ndayaguha, Reka ndayaguha, ngusobanurire. ndayaguha. Ibi ngibi urabona ukuntu bimeze. Nizo zatumaga abana bagwara. Abana bagwara. Eh? Umwana akava ku ishuri Soketi, yasezengeye. yeah. Umwana naza ashira ibyo kurya ku meza ngo ajye akigetsa iriya nijoro, umwana akava Iri mu muriro ngiri akagira reka umuriro. maze kubwira wa mugore warurwaye, iri ngiri niryo, iki ngiki wayibona hano nicyo cyatumaga urwara umugongo. Ni ukuri ko Imana iri mu ijoro. Nicyo cyatumaga urwara umugongo, mzee wabonye. Yewe, Imana iratabara. Imana Oya, ibi ni ibintu wega. Mzee, nubwo baba ari iteke ga, ni iteke ry'abarozi, ntabwo ari iteke. Uragira ngo Muno uribye. muri ino nzu yacu tuzaba turya amateke. Aya si ya mayani yawe na rubarara muri mu. Oya. Oya, ibi ni Aya, ibintu. muze, hari n'igihe uzuye arunga, warangiza wayajugunya. Bakayatora. Abarozi bagenda bakayafata, bakayatora, bakayakoresha. None se mzee, nari kubwirwa ni tubonye impano itema. None se kimono ntabwo azi amayani tuba tuba kimono, kandi ndore n'imbugita yashanyaguye umusego, ayiwe ese ko Wakibonye ute sha, wakibonye? No, naza nsenga. Ah. Naza nsenga ku buryo namubwiye ukuntu kose ameze, ukuntu Muzehe abana we bameze. oya, ni ukuri yansengeye numva naje. Nije gucya namabita ncerekwa cyari mu musego wega, ntabyo wabonye muze, ngikuye mu umusego twawushanyaguye. Ubwo muri mu bushukana. Noneho Oya, yes muze sigaye. Muzehe, mureke, yasenze. Iki gihe Ko ndabona nta kintu nokwitura. Ibintu biturumbuye mu ihuzu. Ko ndabona nta kintu Hey! nokwitura, ni ukuri kimo ibintu ukoreye. Warohakeke. Oya, muzehe. Ariko uyu muzehe kweri ni muzima. Muzehe, abantu bavuye ruguru ihote bazaza. Ubundi abantu bavuye ruguru bamenya bene ibi ngibi. Ceceka mvuga. Amaya mzee. Kubiturumbuye mu ihuzu mpaye nkubona. Noneho turabona yewe Muzehe, muzehe. iyi huzo ntayo tubwira muno muri ino Iyi huzo murayigira. Iyi Nayikuye. huzo ntayo tubwira. Nakubwiye nti muyifite yabizanye. Nta bintu nazanye. Mu ihuzu niwe mpaye mubona. Nta bintu nazanye. Tuyinjira nijoro mukinguriye umuryango. Nari mpagaza. Kandi nijoro mukinguriye Nari umuryango. mpagaza habicunduye Zi. mu ipataro mpaye mubona bishogeka muri uwo musego Kimo. w'ihuzu. Kimo kurambesha. Oya, uranzi. Urambwira ko ibyo bihe. Sinza mbesha, inza singa. Reka. Muze. Ejo bundi sinakuye nk'umuntu Simvuge ngo ushinge. Akamo. Iki gihe ko uku upfurunduye mu ipataro yawe mpaye nkubona ukagishogeka. Ni ikintu cyari kiri hano, ni ikintu muze sinzi uko wabaye, urabona tuzi nemera. Mu banyamasengesho Ah, bose tuza bo kuri wemera. uno musozi Uzi ko nari naraye kanisa ryacu, Ntacu nta wundi uza munyamasengesho nza kubona wemera, nka Kimo. ceceka. Muze Kimo Muze niwe avuga ngo- uzusenga, uza uvuga ukuri, abandi bose azasenga ariko baza babesha, ariko Muze, Kimo amaze abagore aza umuntu avuga yatangira ukuri. kubabwira nti Ni ukuri wumva aza avuga ukuri. ukuri, muze aza avuga ukuri. Ceceka. Muze ni ibintu tweretse. Ndakubwira Nasenze. ngo uravuga Kimono kino ni umukozi kimono w'Imana ushaka, niba ari utazubesha. kimono nako ni kimono uravuga iki gihe ugitumbuye iki gihe ko cavuye he, wakizanye ute, niyihe ntego wari ufite yo kuzana kino Ese gihe? Oya, muze muze ni ibintu nasanze muri iyi Uyu mwana ndamukubitira muri ino. Ese muze we ko wabivugira ngo aba ari we wabizanye Uyu mwana none? ndamukubitira. Muze, cyangwa nagushamburiye, niyo mpamvu. Ahubwo none. Aho ukuye kino gihe? Muze. Simbaye. Iki gihego cyari mu ntebe muze. Tubibonye ntitwaza dusenga Jewe nawe. yanasengeye. Ntusubire kuvuga, ceceka. Yanasengeye numva ndorohewe. Ceceka. Numva Tiwakize. ndorohewe. Vuga aho wakuye kino gihe ko Cyari kiri muri iyi nzu. Vuga vuba cyane gira ibintu bitaraba bibi, kino gihe ko wagikuye. Oya, iki cyari kiri muri iyi nzu. Ariko Vuba, mana, cyari muri ino ariko nzu mana. ninde wakizanye mu Ni ukuri sizi ibintu Ariko ni ukuri. nubwo itawazanya. Kimo, mbwira amafaranga kwishyura. Mbwira amafaranga kwishyura. Ndagushaka. Oya, banzureke, banzureke. Muze, banzureke tuvuga. Kiza muzehe, kiza muzehe, muzehe. Vuga aho wakuye kino gihe ko vuba bigishoboka. Muze, banzureke Muze. tuvuga. Muza muza guteranya ingo z'abantu, vuga aho wakuye kino gihe ko vuga. Kimo, Muze. ndakwishyura amafaranga. Iki gihe. We banzureke, ndakubwira amafaranga umpeza muzehe, banzukize na muzehe. Mwana, vuga aho kino gihe ko ugikuye nta. Muzehe, ni cyari kiri mu musego muzehe. Nta musego. Ndazana n'uwo musego nyashanye muzehe. Vuga aho wagikuye tafadhali. Abarozi. Muze. N'abarozi baza muri iyi nzu. Ndaguhindura wa mwana we. N'abarozi. Nimba ariko bazadushakaho. Muzehe, reka. Imbere harareba inyuma, vuga aho wakuye kino gihe. Sinzi icyo bazadushakaho, muzereka. Muzehe avuze izi mbavu zazimye. Igiheko cyawe. Izi mbavu zayo. Iki giheko Impyiko, cyavuye. impyiko muzehe, wamfumuye impyiko. Iki gihe ko cyavuye. Reka nkubwize ukuri, reka. Ngaho kuvuga imbagira. Noneho nyaje. Aho. Yari yampamagaye. Aho. Uranca impyiko. Vuga ese. Yari yampamagaye ngo nze nkore gahunda, noneho ndaza, urumva mbona ko nta kundi mbigenda shike ndamusengera, ariko ibi bintu nije wabiza. Eh, koko ye. Nije wabizanye, none mumbabarire. Sinakubwiye. Nyamara mumbabarire. Ngo iki? Nyamara mumbabarire. Ngo iki? Sinzosubira. Wagikuye, wakizanye cyo kumara. Eh? Uzi ukigenda. Kimo. Amateke n'amayani. Kimo. Amateke n'amayani nicyo gihe ko waje Ibi bintu gukura. wabizanye? Muri iyi. Nyabizanye, ariko mumbabarire. Ibi bintu wabizanye? Kandi tubigire ibanga, ntimukavuge. Wabizanye ufite iyihe dalili? Noneho nyari nijega kumubwira gahunda. Zano abenshi niko nza mba. Wari ukeneye amafaranga. Warugamije iki? Kugira ngo uze gukorera ano mapepo warugamije iki? Ni amafaranga nanishaka uzubona mpagase. Kubona abana ko bari mu gutukisha abandi. Ibi bintu wabizanye Kimo. Namubonye naturutse hano aha yikorogoshora hano mwice bayakuramo ibintu araza birunda mwana mbona bishize mu musego. Ibi bintu wabizanye. Ayimubona. Kandi aya mateke wayakuye Kimo. Simwe muri mu gusebya abandi bana. Uzi ko aya majane ejo nyataye muri zakataka. Simwe muri mu gusebya abana basenga. Kimo. Uzi kintu ngiye kukubwira. Uzi kintu ngiye kukubwira. Uyu musego urasiguka. Arawusona. Cyangwa urawusona. Kandi aya mateke apana ndakura iki gihe kuravana. Ndakubwiye ngo iki gihe karakirya. Tafaranga mfite. Ibi bihe kurabirya. Kimo urarye aya mateke wayakuye he? Wayakuye. Ni kundi mugari twari twagiye gusengera twasiga tuwafata ibintu nabyo nari nabitwaye mare mpakura. Ego komana wakura amateke urayari. Ariko yemi imana ziko imana yihangana. Urava hano yari urarya iki gihe kurakirya. Urasonera umusego w'intebe. Reka n'umusego aravana ariye kino giheko. Urakirya bazo kiguko. Igiheko yokirya yoja guhaga. Kugira abandi amazina. Yoja guhaga ariye kino. Saba bari kwicira abandi bana amazina. Ego komana. Muze mumbabarire sinzo. Kimo kwicira abandi bana. Twari tukuzu uzubesha kuriya. Ni ibingi uri mu gukorera bano bana. Mumbabarire muze. Kimo uzingana abantu baza uzingana ushamburiye abantu. Mukambira muri no. Mumbabarire muze. Bahanta kugira no ndahoma. Torera umusago w'intebe hano. Nava ngada tumuntu asubiza isuku. Urawusona kandi usegusonye. Pasa kitara. Ura indegera y'umuyumbi. Narakubwiye ndababwira ngo ibi bintu nishize mu dore ngaho ndebe. Agiye atari yamateka kuye. Aya ni amapepo mwazi. Narababwiye.